Nyiricyubahiro Kardinali Antoine Kambanda, mu izina ry'umuyobozi w'akarere utashoboye kuboneka hano kubera impamvu zamutunguye, nagira ngo fate uyu mwanya sabe abari muri ingoro nziza kongera kubashimira uruhare rwanyu, uruhare rw'iyi paruwasi ya Mugote mu iterambere ry'akarere. Mufashe tumushimire. Nyiricyubahiro Kardinali Antoine Kambanda, abambanjiriza bagiye bavuga uruhare cyangwa ibyo bagiye bakora, ariko njyewe ndavuga imbuto mbona paruwasi Mugote imaze kugeza ku baturage, ku bakristu b'uyu murenge, ku bakristu b'aka karere muri rusange, kandi kuzipima ntabwo bigoranye koko ibipimo cyangwa imihigo tugenderaho n'ubundi igaragarira amaso, igaragarira abakristu ndetse n'abaturage muri rusange. Paruwasi ya Mugote imaze kugera ngaha mu gihe cy'umwaka, hari impinduka nyinshi cyane zitandukanye tumaze kubona, nk'uko nari mbivuze zishingiye ku mihigo, bakaba bari mu bantu badufasha cyane mu bikorwa bitandukanye. Bimwe muri ibyo bikorwa harimo gufasha abaturage uyu murenge cyangwa bo mu karere muri rusange kurihirwa mituweli, ubwisungane mu kwivuza. Turabibona bari mu bantu badufasha kurwanya igwingira iyo ryabonetse cyangwa kwita ku bana bagaragayeho imirire mibi, bari mu bantu badufasha mu bukangurambaga butandukanye mu kwitabira gahunda za leta, bari mu bantu badufasha kongera kubwiriza, kongera kubwira abakristo kugira isuku. Ibyo byose rero biri muri gahunda za leta. Nyiricyubahiro, nagira ngo mwaduhaye paruwasi nziza, ariko by'umwihariko muduha abapadiri beza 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 beza. Ndagira ngo nongere mbabashimirire ko ari beza ndetse cyane. Iyo ndimo kumanuka Nyaruvumu, baba bazamuka mu ishya, natambuka mu rushayu, bakaba bakimbagira Busizi barimo kureba abakristo. Ibi turabibona uko begera abakristo ni nako impinduka zigenda zigaragara. Turabashimirira rero. Paruwasi Mugote yaje ari nk'umugisha kuri twebwe, ku karere. Yabimburiye ibindi bikorwa byari byaratekerejwe ariko ntibyashyirwa mu bikorwa, none ubona byo byatangiye. Muri ibyo harimo umuhanda wa Nyacyonga Mugoto, abashyitsi batashoboye kuhanyura cyangwa batazi ayo makuru waratangiye urimo urakorwa. Harimo akarere ka Rulindo, ubu ahangaha habaye umujyi w'akarere ka Rulindo, ndetse n'inyigo iri hafi kurangira yo kubaka akarere. Iyo rero dufite paruwasi, umuhanda, ibitaro, tukagira n'ibi bitaro bivura roho zacu, aba ari ishema rikomeye cyane. Ntayizembyemo rero Nyiricyubahiro, ndagira ngo twongere twibukiranye abakristo ko ivanjiri ya buri munsi twumva ikwiye kongera kutwibutsa kuzirikana ubumwe n'ubudaheranwa. Nk'ukwezi tuvuye mu kwezi kumwe n'ubudaheranwa, ukwezi kwa 11, ivanjiri rero twumva niyo iba ikwiye kongera kutwibutsa yuko abanyarwanda turi umwe, abakristo turi umwe. Ni nayo ntego y'ivanjiri, kugira ngo dukomeze twimakaze ubumwe bw'abanyarwanda, koko n'ubundi niyo ndangagaciro y'umukristo. Nagira ngo rero mu by'ukuri soze mbashimira uruhare rwanyu, kandi nk'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ibyo mukorera abaturage turabibona, ni abaturage bacu bakaba abakristu, n'inzego z'ibanze n'ibishoboka byose tujya tubikora kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Nagira ngo soze mbashimira, murakoze cyane. Mbere yuko twumva ijambo rya Eminence wacu.